Umukobwa ati: "Mukundwa, ufite telefone nziza." Umuhungu ati: "Urakoze." Umukobwa ati: "Wayikuye he?" Umuhungu ati: "Niyo natsindiye mu masiganwa." Umukobwa ati: "Mbega byiza! Ubwo se mwirukankaga muri bangahe?" Umuhungu ati: "Twari batatu gusa, kuko yari ngewe, nyirayo n'umupolisi." Abagabo babiri bagiye gutega imodoka, basangira basize, bayibona irenga mbese amarembera, irenga hirya gato, nuko bayirukanka inyuma. Bombi bayigezeho, umwe muri bo ayurira igenda, undi arasigara, ariko usigaye asigara aseka yatembagaye. Ubwo nabarebaga imbere yanjye, nuko mugezeho: "Ntese aho kubabazwa nuko imodoka igusize, ahubwo urimo guseka?" Nawe ati: "Wa mugabo we, nawe umenye ikinsetsa nawe watembagara." Atuzi kuriya ugiye ahubwo yaramperekeje. God have mercy upon us. Umubyeyi yabwiye umukobwa we ati: "Mwana wanjye, hanze aha hari ibishuko byinshi. Uramenya umuhungu nagukora ku ibere uzamubwire don't, nakora ku ikariso umubwire stop." Hashize igihe umukobwa aratwita, nyina abimenye amwoka inabi ati: "Kuki utumviye ibyo nakubwiye, wacyohewe?" Umwana amubwira ko yavuze ibyo yamubwiye. Nyina ati: "None se yaguteye inda te?" Umukobwa ati: "Hose hakoreraga icyarimwe, nkamubwira ngo don't stop." Umugabo yagiye gupfa, asiga abwiye mugenzi we wari inshuti ye magara ati: "Nujya unywa inzoga ujye ufata amacupa abiri, rimwe ryawe n'irindi ryanjye, mu rwego rwo kunyibuka." Nuko uko agiye mu kabari agatumiza amacupa abiri, umukobwa ukora mu kabari aza kumubaza impamvu, undi nawe amusobanurira impamvu ituma afata amacupa abiri buri gihe uko atumye inzoga. Bukeye yaje kugaruka muri ka kabari, abwira wa mukobwa ngo amuzanire icupa rimwe ry'agasembuye. Umukobwa amubajije impamvu noneho adatumyeho amacupa abiri nk'uko bisanzwe, wa mugabo aramusubiza ati: "Njye navuye ku nzoga, zari zitangiye kumbera indengakamere, nitahira mu bihuru kandi mfite urugo. Iri ntumye ni irya mushuti wanjye wapfuye." Umukobwa yagiye gushaka umugabo, mbese agiye gushyingirwa, asanga mu nzu y'umusore nta kintu kirimo, biramushobera. Abaza umukunzi we ati: "Ese waje kunshaka uzi ko nzatungwa n'iki? None se nzaba mu rugo rutagira ikintu na kimwe?" Umusore nawe ati: "Mbabarira mukundwa wanjye mwiza, rwose ntiwibuka ko iminsi yose twaganiraga nakubwiraga ko ari wowe mfite wenyine?" Ati: "Nta wundi, ni wowe wenyine, nta n'ikindi narenzaho kuri wowe." السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.